Ariko abakobwa b'iyi minsi baratsisa kweri. Abintu bitandukanye. Abanywi, abasambanyi, abagize uti, abajura. Abantu bose mujya mubabona. Abo bafashe, ab'imiriko, abagira uti. Ibyo tujya kujya tubihuriza hamwe, tubiganiro nk'abanyarwanda. Ese tuvuge ngo ibintu bivugwa, ibintu bikorwa. Nibyo cyane agari byo. Yeah! Hari n'ibindi we. Ibazo kuburiye nega. Ukabyuka tondo subuki. Ukamanuka ukamanuka ushaka akazi. Ukavana ukagera nk'igisenyi ushaka akazi ko buyete. Ukakabona, wamara kukabona. Ukagakora. Ugakora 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 bataraguhemba. None igihe cyo guhembwa ugahembwa nk'icyatanu. Watani mugoroba. Ukajya kureba indaye cyangwa se sinice cyangwa se sireki. Ubwo ngo ugiye kubyo umwana. Ariko ukaburara. Ese biraniga ni ibiryo bidutunga. Ese irani iyo ndyo ntunga mu bira abantu bavuga. Cyangwa intunga mu runi dodo. Ugashiraho igihaza n'ibijumba bya vitamini, bakwitaho n'umwumba tutera imbaraga. Ariko ngo kuryo umwana guhita guzura munda. Kumvura hasi. Ibyo nibyo. Cyane hagari ibyo. Muri kwibaza impamvu ndi guseka. Mwarimu yizi. Bacuma. You not the way. Sha. Yawe. Umva mbwire. Naga ibiro bishoboka. Uri niga. Cyangwa uri umusore. Umusore mwiza ufite akazi keza leta yaguha akazi keza cyangwa uri ikora cyangwa ukorera n'abandi. Ariko ku buriri ukabonanira. Akusi, mwabuze iki? Kera bakoraga umuti. Kuki umutegera ababyeyi ngo mubaganirize? Bababwire gahunda zose ukuntu ziba zimeze. Wa mukobwa. Va mu bintu, mumenye amakuru. Mubaza ababyeyi mubegere babaganirize umuco wa kera n'ubu ngubu n'aho nubigeze. Ibintu byarahindutse ariko. Oya. Oh, mbona ko bazimba bari guseka. Ubu ngo mwandambwe ngo nimve kuri kamera gute se mava. Reka mvuge ibintu twese tujye tubivugaho twese. Tuganire nk'abanyarwanda kazi. Turebe ibintu niba ari byo cyane batari byo. Nibyo cyane aga ari byo. Komeza ukore subscribe, comment, share, like. Uherize n'abandi bagenzi bawe bose barebe iki kiganiro. Buri wese atere comment avuge ngo ibyo ni nibyo cyangwa si byo. Mukomeza gukora subscribe kugira ngo mukurikire ibiganiro byacu bya buri munsi. Nk'abaji, abapapa, abasaza, n'abakobwa, abasore, mwese twibumbire hamwe turebe ibintu turi gukora. Nibyo cyane aga ari byo. Sha, genda gusetsa. Nihari, nzahatwika. Hashya. Nari mpfuye sha. Ibaza ari umugore wanjye we. Ibaza uri ari umugore wanjye we. Ntabwo byumvikana. Mutari bararenganye. Aho mutari mwararenganye. Ukabona umwana ni mwiza, umukobwa ni mwiza, twatira yikubise telefone ati yikubise, twa make up ahantu hose duhereye naraka, agakubita ukiza ngo yindi telefone ya miliyoni, yarangiza mu gutaha. Ukumva barama, cyangwa se akaba ari mu rugo. Inika. Ifitiye ku ikofi yawe nyine ikora nk'ahantu muri rega cyangwa hari n'akandi kazi cyangwa yafashe amafaranga ya YouTube. Yo sheri. Alo. Amakuru. Neza. None se waje tukagize inote ku imizigo mbona yananiye. Ndaje tuyenye sheri niba ikubanye menshi nacyo ndaje tuyarye. Banguka nayo ngukumbe rwose tuyasangire. Yego sheri. Nukuri. Wakoze cyane. Gusa ukuntu nari kumva mfite inyota. Abakobwa kubera iki kunda kunywa basi ni mumwiza umushoboye ariko nimuteze ibibazo nk'ibi ngibi mubona hano umukobwa rwose ni mwiza yakuba ku rugo yagira umuryango ariko kwisebya babebe banjye mushyiremo akantu basi bwangavu bwanyu mumusigasire biriya bintu ntago ari byo ntago ari byo
harakandi kantu we nari nibajyowe niba nene naragashishehe asukunze kutuntu mutungu tutu tajya muri tuwerite mu dukwiremo naka ngakane ninge bagiye gute nika tu cyane ariko ewa eh niba ari fight ubwo mone kugira ngo muri mu mwibaza ngo nakaye ah ni wone nica cyanza nyano reka nkubabwire da dufatanye ariko nyibuka kakano namwe murabyumva ubu ngo murimo muribaza impamvu ndi guhonda mu mutwe murayizi mbanzanya ka kantu baturika ngo umva harakanuye n'ababyeyi narakanura nibagiwe ako kantu murakazi bacoma ndayimfresha none gufana iki ufata uzi ko ari kujya hasi bagashyiraho ibitaka bakarenzaho ubwo ngo burangiye ku isi ntabwo ari uko gupfa gupfa ni hahandi urya ibiryo byinshi noneho wajya kwihagarika ugasanga tubarete yagize ute yarindi umutsi ubwo ako kanyuze ikintu tukora ugize ukuntu niba ingana iba ari nini nawe yifuye uhita uturika kuko ubwo rero murye mu rugero ba nyiri inzu we ba nyiri ibyondo mva muvandi uzi kuba ukodesha inzu ukayikodesha ku mafaranga yawe avunikiye ukora ubuyede waba ukora mu rugo waba uri umukozi wa leta cyangwa ukora he ariko ukodesha inzu ntangire inzu ashyira ehe inzu yanjye ndebe nuko ukongeza basa mubyeyi umuntu ugiye kongeza wamanje urebe imbaraga afite kuri ya mafaranga uzanye make ntabyo uzi ariko uramwongeje n'ahandi bizatangira inzira munaniye atangiye kukujyamo amezi menshi ibintu bibaye fight ariko icyo navuga cyo mureke nkatwe ba nyiri ibyondo dufite amazu nanjye ndayafite azo amazu ufite ariko izo amazu ufite kigali nanjye arimo reka nivuge nanjye kuko amazu ndayafite ehe ariko icyo nakubwira cyo nkaba nyiri ibyondo mureke nk'abakozi bacu cyangwa se abantu badukodesha bapangaje siko babitara ehe njye nakunkodesha rigahenge undi munsi abantu bapangaye mwebwe nyine ntabwo ngena ngo ntumpangaye tujye tubatwara neza urabona bataduhaye amafaranga ntabwo twajya ute inzu zacu zagira ute zahumba dufate abakiriya bacu tubatore neza tubafate neza tubashyire ku murongo tunabaganirize ndetse no mu gihe amafaranga bayaguze tubagira ute tubihanganire ariko impamvu umuntu aza agakodesha inzu yawe hari igihe aba afite n'amafaranga yaguze inzu ariko akaba atabikunda ashaka kuba he kugira aza guteza imbere ngo urumva apangaye naza aza gukodesha iwawe ujye umwegera umuganize kandi umukunde no mu gihe atatetse ugomba no kumushyira ibiryo ariko ubwo ni kubwo yamanirwa nyine utabwije n'aba bebi izo abantu bafite umuryango ntabwo byaraburitse ariko we hari n'ikindi wenda nibagiwe uzi kujya guhiga rasi ukavunikira ibyo pe ukabihiga ibiryo ukabiba nyuma nka saa kumi n'imwe ugahata ugateka ukuza isafuka ibita amasahani ukuza ugakoropa hehe abantu n'abantu basiga badakoropa n'abantu basiga badasashe ibintu bijagaraye ugateka nk'amasaha nka cumi n'abiri wamara guteka amasaha cumi n'abiri wajya kurya sha ukarya nk'amasiyeri saa tandatu ugakoramo kumva urahaza ibiryo ukamubaza ese ibyo bintu ni ibiki ni umunaniro siteresi siteresi tuba twiriwemo zituma tutarya neza ariko icyo ntabura cyo mureke ibintu byose turi kureba neza wowe munyarwanda mugenzi wanjye uri umuhungu uri umukobwa uri kureba iki kiganiro cyangwa iyi komedi bahita byenda gusetsa uri kureba byenda gusetsa rero byenda gusetsa urabona ko ari umuntu mushya hari akantu k'ubwenge ari kuza mvuniramo bagenzi banjye nyine mbavunira mu ivi katari gahari ko kujya nyine ntunga urutoki godo ugahita ubona umuntu akantu mwarimu kazi kandi utwuye insi njenje ariko njye kubazana utuntu n'umuso n'umusore ku murongo buri munyarwanda wese ubona iki kiganiro komenti sheya sabusikarayibe kugira ngo ushyigikire byenda gusetsa kabisa ndabinginze dufatanye dukomeze tubane neza n'amahoro nk'abanyarwandakazi dukundana umuntu
umubano tuwongere kugira ngo igihugu cyacu kibe mu bihugu 150 tube mu abantu bibiri turi aba mbere buri ku muco wose tube dutukwika bajoma nari mvuyisha mbeme mbwire mwabantu ena gara amazi ndi kumwa sibyo ibi ni icupa kuri ibyo ngibyo reka ndyambe mbwire murakabira ibintu by'uburyarya byayo ariko se naba bureshyo reka nigendere njye no kwiryamira urumva ngende umva iserere nyinshi imana nijo akizamane kuba ngiye kurara aha hantu